It's the sound. Nijoro nditumira ku manywa mbura nawe wanyibye. Nijye tugendana mu nzira kenshi ariko simvuge. Ikinyazina nkorane gagaruka, nicyo gituma mari mutayana. Ndakora cyane kurusha umutima, amenyo y'inkoko ni nawo munwa. Yatabanyuka nza nkakimuhana, ntiwamenye wibamba ku rutara, gatumwa nk'uruhara ku kiwarata gashimubi cyane ngo fora ndende naringe tubone guciriga indende ngo nuzane ubwenge ubugana borosha ubugi bubwenge. N'inzira ndende aho fondasiyo igihanganye n'igisenge biyori ceni amaso adahumbya ndareba nk'imyenya ivura n'akabuza kubimenya byo ni nka tombora shishoza neza nagukekeranya ningemura ngo utumva utanabona. Mw'ijoro nditumira ku manywa mbura nawe wanyibye. Nijye tugendana mu nzira kenshi ariko simvuge. Hari wasanze kuriya cyangwa wasanze hafunze? Bafunga se, ni umukozi wanyu? Si warahari cyangwa ntawe uhari? Hano nta muntu witwa so tugira. Ndavuga viye wawe. Hano nta viye tugira. Reka urasha, uzi ko ndi umukwe wanyu? Uri umukwe cyangwa uri imbwa y'ahano? Reba nk'ibi binyururu wambaye, ubundi urashaka iki hano? Ndashaka papa wawe. Uramushakira iki? Nta kantu nanjye ngo tuganire nk'abantu b'abagabo. Viye, hari umuntu ugushaka arakwireba. Ninde se? Ni umusore yambaye ibintu ntazi ubwoko bwabyo, wowe ugenda umurebe. Uretse ko utandogoye. Ese musore, aho kutugendera aya masaha ni amahoro? Ni amahoro, ndashima Allah. Ese musore, ko mbona usa nk'umunyakigali, i Kigali mumeze mute? Ibyo kumbwira ngo ndi umunyakigali ntabwo aribyo byanzanye. Hari ingingo nagira ngo tuganireho. Icara nkubwire icy'ingenzi, nta mwanya mfite. Umva rero viye, umukobwa we naramukunze, tuvugana ku by'urukundo, nanjye kumugusaba. Ese musore, ni ndaguhaye uburenganzira bwo kunkundira umwana ko igihe cyo gukundana cye kitaragera? Iyo kitaragera ntabwo aba yarankunze. Ubundi se ko mfite abakobwa bawe benshi hano, uwo wakunze ni uwo? Ese undi kwibyara abana nk'ab'inkwavu, nanjye kuri aho ndi muto muto mwiza, nanjye kureba. Ko se sha, nta mwana usaba umugeni, genda uzazane so kandi sinongera no kuvugana nawe. Ibisaza by'iki gihe akenshi tubona cya gisaza cyagenda yemba cyaza cyanshaka undi. Aramutse papa. We ntaramuka se, ubu ndamukije, ubundi ko wabyukaga ugenda nk'inkoko, none ukaba undamukije, aho ni amahoro? Ese papa, urabizi ko nkurana na wa mukobwa wo kwa Masterman? Ejo nagiye kumusaba barambwira ngo nzazane papa. None se sha, kare kose ko utambwiye iyo nkuru, noneho tugiye kuzinywa se sha? Ko se sha, ko nzi ko watinyaga abakobwa, noneho waratinyutse ujya kwisabira? Papa, nagiye nganira n'ababyeyi biwe, mbabwira ko nabakundiye umukobwa, barambwira ngo nta mwana usaba umugeni, igihe uzazane so. None se mwana, wababwiye ko uzajya urya? Buri munsi. Buri munsi? None se mwana, waretse tukazajyayo ku itariki 15, aribwo nzaba mfite umwanya uhagije. Ndaza kuhamagara kuri telefone bavuye ko ku itariki 15 nibwo tuzajyayo. Ariko se sha, ko wicaye aho ngaho, yobewe gahunda dufite uno munsi? Yego papa, uyu munsi nibwo turi bugiye, ahubwo itegure tugende. Ubwo rero mwana we, ngiye kwambara ikote, nindangiza utararangiza kwitegura dore ko tubyihorera. Ese nawe mbwira nawe, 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 ese nawe. Ibishegu by'amasabanu harya nizoheteze ari gutwika, bigeze abanyamahanga baca ubusamo bagateremana, bigeze ubuso n'idanje batwika batitaye ingaro. Tekereza ko ibyo biponda byumvise songa zitagira sena, kaci yaciwe amazi, viyuzi z'ubu zirakora ibara. Ariko se sha, igihe twagendereye ko mbona tutagerayo, uzi ko wagira ngo tugiye mu ijuru. Ariko akubusanzwe ubwo kajemo mu ijuru se baramanuka, tugende ni hariya imbere. Ese mwana, reka nkoreshe za mvugo zanyu mujya mukoresha, uwo mudemu ameze gute? Ubu byihorere, numubona ni icyuki, nubona bahita wirukana mama ajya bamushatse n'undi wanasinze. Umusaza arahari? Arahari, reka mubarebere. Niba ari kumwe n'undi musaza. Ajya niba ubaye agatendaje tuvuga. Icyatugenzaga rero kuvuga ni ugutaruka. Umuhungu wanjye ubwo aherutse hano yaraje mubabwira ati nasubireyo, nta mwana usaba umugeni twari tuzanye. Musaza rero mwaratinze, umwe muje gusaba yarashatse. N'uyu nguyu ni we.